Erega njye mfite umugore, ndubatse, singimpeta, ntabwo ndi guheheta. Ariko banza ushyire umutima hamwe. Yego. Sibyo? Basi nabibonye ko ufite umugore. Si telefone yawe iri gusona? Na yihoreye bya Wasanga telefone yishimye biri. Umpamagaye. Oya, ako se uba rishire n'Imana, ukumva icyo ugomba kumva mbere ari ugomba kubanza ukumva Imana mbere. Gusa Imana, gusa wari ubizi ko ndi buze hano? Nese ubu byose biba ku mugambi w'Imana, urumva? Kuri mwiza. Basi Imana kubwira ngo ndi mwiza. Oh, none se twese turi beza, turi abana b'Imana. Amen. Akabanza Imana yakuremye ku wa mbere, yarayiruhutse muri weekend. Nawe ubundi aha hose harimo abazima, ariko ibyo byose ndaza kubikora nyuma. Iki cyuma nikore deliverance kuri Amen. Gusa abana b'Imana, siko ushobora kunkura mu byizerwa neza ngahita nibagirwa ibyangenzaga ari ugusenga. Ariko si iyakire, umere nk'uri kwakira Yesu mu mutima wawe. Nyegera mbema, mwana w'Imana, yizere rwose. Erega tuza. Ni ukubakira Yesu. Gusa Yesu ntabwo adutuyemo. Eh. Wowe wabaye ute? Gusa reba nawe ubundi bya Bibiliya buriya. Reka buriya turaza gusenga, humura, turaza gusenga nawe ukaraya deliverance rega. Ndimo kumva ibintu byaba bidasobanutse. Gusobanuye kabisa kwenda. Akabizo. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Uyu muntu ni Mbona pasiteri. Uyu muntu ninde mu cyumba cyawe? Harimo abazima. Sinakubwiraga? Hari ibintu birara muri plafond. Ibyo ngibyo byo bivuga muri plafond. Ceceka, ceceka! Abazimu baza mu cyumba cyanjye? Singibi. Umuzimu wa mbere ni wowe, ntabwo nakubwiraga? Umuzimu ni wowe. Yesu we! Mbega ngo uragwisha ishyano! Wamubwiye, ntabwo nakubwiye ibiba mu cyumba cyawe. Chéri, uzwi ngo yari kumbwira ngo ndi mwiza, ngo nsa n'Imana. Mu cyumba cyanjye n'umugore wanjye. Ubu se impamvu wabuze urubyaro urayizi? Aha waruje gutera inda. Oya, njye nazanye n'ijambo ry'Imana. Ubu ngubu umugore wawe yagiye kurara asamije imodoka ikakwica. Ntabwo erega Imana ntabwo ijya yibeshya. Ngo iki? Akara twise ejo imodoka igahita ikwica. Birumvikana ko mutera inda agatwita. Oya, ese njye mbana nawe? Bya bintu. Ikintu gishoboka cyose gishoboka, ngo mupfukame dusenge Imana. Amina. Yesu ni umwami. Sengera Imana, dusenge. Oh Jesus we! Imana nirubasha, mwashobora ibintu byose. Amen. Nirubasha mukagira ukwizera. Uwiteka. Mubanze muturishe umutima wanyu, dusenge Imana, dusenge Imana. Ibi byose biba byagaragaye imbere y'Uwiteka Imana kugira ngo bikemuke. Amina. Haleluya. Uwiteka Nyiringabo, Imana murengezi w'ubugingo, Yagwa. Ya uri Imana, urera, urakiranuka. Amina. Uri Imana yera, ntabwo uri umukara nka dayimoni. Mu izina rya Yesu. Uri Imana yaremye ibitare, urema amabuye, urema n'imineke iryohereye. None Uwiteka Nyiringabo Imana, rema urukundo muri uyu muryango wose. Amina. Ye uw'Imana ikomeye ihambaye, kandi uri Imana ifite ubutwari n'ubushobozi. Amina. Sasa rero tugiye kugenda dutuze, Imana igiye gutambuka hagati muri zo, igenda ibwira buri wese. Tugiye gutuza, duceceke, dutuze, nta bintu by'urusaku cyangwa n'akavuyo. Tugiye gutuza, nanjye nubuza buhoro buhoro twasenze. Yesu, Yesu we, Yesu! Amina. Yesu ni umwami. Jesus Christ.